Vira hari icyo bita ville morte. Mu by'ukuri ndakubwiza ukuri bwana munyamakuru, hari umuriro nijoro, harayhatse amasasu akomeye, n'ubu ku manywa hari imyigaragambyo mu muhanda, amavideo arahari ku buryo hamaze kwicwa abawazalendo 7 n'abasirikare 2 ba FARDC nabo bapfuye. Abaturage ntabwo twari twamenye umubare, ariko ndakubwiza ukuri ngo guhera ikalundu byakomeye, guhera za Kivovo bamanutse na hano za Kabimba, imbere yaho Kabimba na Kivovo naho ngaho Kalundu bose bamanutse kuri Fosinga, aho abana kubashira mu mashuri. Abazalendo bafashe urubyiruko barushira mu mihanda n'izindi nzererezi, baza mu myigaragambyo. Ndakubwira ngo umujyi rwose uri mu myigaragambyo, amasasu arimo aravuga ku manywa na nijoro. Ndakubwiza ukuri ko byakomeye ako kavuyo kose. Rero byageze igihe abarundi babona yuko uko gusubiranamo ku mugaragaro na wazalendo, ndatekereza ko ari nayo byavuyemo intandaro mu biganiro bagiranye leta y'u Burundi yagiranye na M23, bitewe nuko n'ubundi biri kuvugwa neza ko n'ingabo z'abarundi imbere kuri ligne de foro zatereranye wazalendo zigaterana FARDC, bikavugwa neza ko abarundi bagiye guhita bava mu mirwano byihuse. Ese urukubyumvute ubundi bihagaze biti? Ubu ngubu icyo turi kuvugana nicyo nakubwira bwana munyamakuru, nta mwanzi uhoraho. Bitinde bitebuke, iyo urwanira ukuri umwanzi wawe arakuyoboka. Ndayishimiye yapfukamye aca bugufi, yohereza ministre w'ingabo na chef d'état major, baza birumvikana kubonana na M23. Umusaruro rero byavuyemo tutagiye kure ugaragarira ibuvira. Ikaze nanone bakunzi b'update n'amakuru yutirwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nani muri wa mujyo dufite umutumirwa, ariko kandi mu by'ukuri reka dutangire twanzika mu by'ukuri tubabwira ingingo z'ingenzi tugiye kuba twagarukaho by'umwihariko n'amakuru ari update ku mutekano, politike na demokarasi. Bwana Ngoga tugwaye ikaze. Murakoze cyane bwana munyamakuru. Mfite amakuru ibuvira, mfite amakuru hano igoma, mfite amakuru by'umwihariko hano ibujumbura. Ese aya makuru by'umwihariko abakunzi bacu mu by'ukuri tumenyereye kuba twahera by'umwihariko imbere ku rugamba, by'umwihariko anzika uhere ahari imirwano. Ese imbere ku rugamba byifashe bite, imiripuko ihagaze ite? Murakoze cyane bwana munyamakuru, numvaga byakabaye byiza ko dutangira mu gihugu cy'u Burundi hanyuma tugasozereza ibuvira aho umuriro uri kwaka mu buryo bukomeye cyane. Bwana munyamakuru murakoze cyane. Mu gihugu cy'u Burundi ndakubwiza ukuri yuko nyuma yuko ririya koranabuhanga rigabwa igitero, nyuma yuko ingabo z'i Burundi zikubitwa haba mu misozi ya Plateau zigakubitirwa n'ahandi hose mu mirwano nk'uko amakuru twagiye tuyabagezaho, muvandimwe ndakubwiza ukuri ko noneho byabaye ngombwa yuko guverinoma y'u Burundi Ndayishimiye aca bugufi, yohereza, ubu turi kuvugana, yohereza ministre w'ingabo n'umuyobozi chef d'état major general w'ingabo, bamanuka mu mujyi wa Goma. Ubu bari mu biganiro na M23. Ayo ni amakuru tugezwaho kandi nta nduru ivugira ubusa ku musozi. Bwana munyamakuru, ubu ngubu turi kuvugana dutegereje amakuru ari buve muri ibyo biganiro bari bugirane, ariko nuko nguko bimeze kera kabaye. Nyuma y'abasirikari benshi bagiye bagwa mu bitero bagerageza kugaba intare by'umwihariko abasirikare b'abarundi, nyuma ya majoro wapfuye, nyuma mu by'ukuri ibikorwa bikomeye by'intambara M23 yari ikomeje kugaba ku barundi by'umwihariko nabo mu kwigwanaho, bakarasa mu minembwe ndetse bakarasa no mu mikenke, bakarasa abaturage bo hano b'abanyamurenge. Birangiye mu by'ukuri Uburundi bupfukamishijwe ku buryo bigeze ku rwego Perezida Neva ashoboye kuba yakohereza iyi ntumwa yo kugira ngo mu by'ukuri ganira M23. Urabibona ute mu ishusho mu by'ukuri y'abadukurikira nk'umuntu uhabaye cyangwa se nk'umuntu ukubikurikirana, urukubibona ute bitewe nuko n'ubundi biri kuvugwa neza ko n'ingabo z'abarundi imbere kuri ligne de foro zatereranye wazalendo zigaterana FARDC, bikavugwa neza ko abarundi bagiye guhita bava mu mirwano byihuse. Ese urukubyumvute ubundi bihagaze biti? Ubu ngubu icyo turi kuvugana nicyo nakubwira bwana munyamakuru, nta mwanzi uhoraho.
bitinde bitebuke iyo urwanira ukuri umwanzi wawe arakuyoboka. Ndayishimiye yapfukamye aca bugufi yohereza ministre w'ingabo na chef d'état major baza birumvikana kubonana na M23. Umusaruro rero byavuyemo tutagiye kure ugaragarira ibuvira. Ingarundi z'abarundi zari ziri hariya mu mujyi wa Uvira ubu turi kuvugana bamaze gupuringa, basubiye inyuma, basubiye i Burundi bitwaje yuko ngo bagiye ku kosi mu Gatumba. Naho birashoboka kuba muri ibyo biganiro kuko M23 buri gihe icyo ababwira avuga ati abarundi murashaka iki mu bibazo by'abakongomani. Ubwo rero birumvikana ko icyo kibazo bamaze gusobanukirwa kandi batangiye gufata ingamba. Ibyo rero subira inyuma by'abasirikare bo Burundi bava mu mujyi wa Uvira biragaragaza yuko ibiganiro hari icyo byagezeho. Bwana munyamakuru, uretse n'ibyo ngibyo n'ingabo z'u Burundi ndetse n'abayobozi mu Burundi bari bamaze kumerera nabi umuyobozi w'igihugu, noneho bamubwiza ukuri ati abana bacu barimo baragwa ku rugamba, nta mpamvu bari kurwanirira ifatika mu biri kugaragara neza ko iyi Uvira ikirere cyaho cyabaye nk'inzu itagira amabati. Iyi Uvira ubwo abarundi bayivuyemo kandi abarundi aribo bari bayifatiye runini, ikaba iyobowe n'abazarendo batari kumvikana na leta ya FARDC. Biti nyuma yaho n'ubundi bigaragaye neza ko umuvugizi wa leta w'igisirikare cya FARDC Sylvestre Ekenge agaragaje neza ko aba wazarendo nta shingiro bafite ndetse batanatumwe gukora ibikorwa barimo ahanini bakora byo bwicanyaramo n'ubusabuzi. Ubundi Uvira irinzwe n'abarwanyi ba wazarendo, urukubana mu by'ukuri imeze ite? Ese imirwano yaba yabereyemo abarundi bapfuye gutambuka gusa, dore ko n'ubundi abazarendo bari barakaniye ko n'ubundi abarundi batazava gutambuka bazaberekezanya amasasu. Ubundi aba basirikari bo byagenze bite? Updating abadukurikira bamenye yuko Uvira hari icyo bita ville morte. Mu by'ukuri ndakubwiza ukuri bwana munyamakuru, hari umuriro nijoro, harahatse amasasu akomeye, n'ubu ku manywa hari imyigaragambyo mu muhanda, amavideo arahari ku buryo hamaze kwicwa abawazalendo 7 n'abasirikare 2 ba FARDC nabo bapfuye. Abaturage ntabwo twari twamenye umubare, ariko ndakubwiza ukuri ngo guhera ikalundu byakomeye, guhera za Kivovo bamanutse na hano za Kabimba, imbere yaho Kabimba na Kivovo naho ngaho Kalundu bose bamanutse kuri Fosinga. Aho abana kubashira mu mashuri, abazalendo bafashe urubyiruko barushira mu mihanda n'izindi nzererezi baza mu myigaragambyo. Ndakubwira ngo umujyi rwose uri mu myigaragambyo, amasasu arimo aravuga ku manywa na nijoro. Ndakubwiza ukuri yuko byakomeye ako kavuyo kose. Rero byageze igihe abarundi babona yuko uko gusubiranamo ku mugaragaro na wazalendo, ndatekereza ko ari nayo byavuyemo intandaro mu biganiro bagiranye leta y'u Burundi yagiranye na M23, abaye ngombwa gufata icyemezo cyo gukura ingabo zabo muri ako kavuyo ka FARDC na wazalendo. Bwana munyamakuru, tukiri imbere ku rugamba hano ku mupaka wa Kavimvira biri kugaragara neza ko nubwo abasirikare b'abarundi basubiye inyuma bagata imisozi yo muri Uvira, byamaze kugaragara neza ko nabo ubwabo bitewe nuko abazarendo bamereye nabi hano baturage muri Uvira, nabo ubwabo bishobora kurangira mu by'ukuri nkawe mu by'ukuri uba uri kubikurikirana hafi, bishobora kurangira tubonye urundi rugamba hagati y'abazarendo ndetse n'igisirikare cy'abarundi. Ubundi situation yifatwa rya Uvira ku ruhande rwa M23 nyuma yaho n'ubundi birangiye Uburundi bupfukamishwe bukavuga bati ntago turi bukomeze kwivanga mu birwano. Ese urayibona ute ubundi? Ese umusanzu w'abasirikare b'abarundi no kutaka bwa Kongo ubundi muri Uvira waruhagaze? Bwana munyamakuru, amakuru macya naguha nuko kugeza mu masaa 7-8 z'uyu, ndakubwiza ukuri wazalendo, abayobozi ba wazalendo bari mu nama. Ingoma zishobora guhindura imirishyo kuko noneho icyo baravuga bati mwaratwikururiye nk'inyeshyamba guhera mu gihe cya Kabila, mukomeza kudukoresha na muri kudukoresha, none ubwo mwatangiye gufata imyanzuro musa nkaho mwadutesheje agaciro. Ubu ushobora kumva Uvira mu ruhande rumwe ibaye tombe ifashwe na wazalendo. Aya makuru ndi kukubwira ni ukuri muri situation politique ukuntu abantu bari kubisesengura. Birashoboka ko wazalendo
ya Kutumba yakoresheje inama abayobozi bose ba Wazalendo ba Uvira no muri zone de Fizi bavuga bati noneho uko biri niba bigenze gutya dukubite FARDC ivemo itumuke niba ngombwa tubayinzira banyure mu mazi bageza Shabu yongeyo za Kalemi dusigare mu butaka hanyuma twirwaneho aho baririya hejuru bese bahabeho hasa nkaho bashaka gushaka imishikirano hagati yabo na twirwaneho na M23 bavuga bati twebwe noneho twirukanye FARDC wari umwanzi wanyu noneho twebwe icyo dushaka nuko muturekera kuri tere yacu ubundi mugakomeza urugamba handi hanyuma twebwe mukazuwa kwigenga nkuko namwe mwifuza kwigenga bivuze yuko hakabaho nko gushyikirana ibyo byose birimo biri kugaragara neza ko M23 ishobora kuba igiye gufata Uvira ariko nyuma yaho ikaba ishobora kuba n'ubundi M23 ikaba yafata Uvira itarwanye binyuze nuko aba Wazalendo bari mu by'ukuri n'ubundi bakunze kugaragaza ko rimwe na rimwe ahanini bashyirwagamo imbaraga cyangwa se umusada n'igisirikare cya FARDC ahanini kirabitakanye kandi mu by'ukuri aba Wazalendo bashobora kurangira binyuze kuri M23 cyo ku marezo sosiyo ese ayo makuru yo yaba ahagaze ate ubundi Wazalendo ntabwo byashoboka ko byumva kuri M23 kumunyarwanda cyuye umugani ngo nta mwanzi uhoraho nkuko n'ubundi abarundi bapfukamye bakavuga bati nyaboneka ntare za Sarambwe nyaboneka amadubu twirwaneho mube mushizemo agahenge mutubabare nto tuzongera kugaba ibyo bitero mu by'ukuri bikabinyuzwa mu kuba n'ubundi na guverinoma zombi n'ubundi zaba zahuye zikaganira kandi akaba ari na politike mpuzamahanga igiye gushyira ku ruhando mpuzamahanga ko M23 iri mu buryo bwa diplomasi ubundi urabibona ute hagati yo ko M23 yafata Uvira itarwanye kandi Wazalendo bamwe bakaba bakwemera kujya ku ruhande rwa M23 Bwana munyamakuru ndakubwiza ukuri yuko ibyo biri gukekwa ntago biri kure n'ukuri kuko sibwo bwa mbere ba Wazalendo n'ubundi basanzwe bagenda bakiripotinga muri M22 kuko hari n'umugenerale witwa Hakiza ejo bundi yari ripotinze witwa Mulanda generale Hakiza Mulanda yiripotinze muri M23 ibyo rero tuvuga nta mwanzi uhoraho ibiri kuvugwa nuko Wazalendo bashobora kwiripotinga kuri M23 hanyuma urugamba rugakomereza handi bityo Wazalendo bakaza bakiripotinga muri M23 ibyo birashoboka cyane ko Wazalendo ibyo bavuga baravuga ati twebwe ababembe turi hano kwitanganyika hano munsi abavira turi hano kwitanganyika hano munsi none n'abafurero n'ibiki byose nta kibazo twe dufitanye namwe aho tubana haba mu misozi na hehe ubuzima bukomeze urugamba rukomereza handi igihugu tubashe tukibohore niba na ngombwa tunafatanye kurwanya Kisekedi kuko Kisekedi ubungubu nta kintu kivugana na Wazalendo aho Sylvain Ekenge yamaze gutangaza yuko batabazi babafata nk'umutwe w'amabandura aho ngo batagomba kwirengera amakosa bakora so rero nuko nguko rero kandi icyo nshaka kukubwira nubwo wumva Wazalendo ariko harimo n'abandi bashoboye imirwano kuko nka generale ya Kutumba yari mu misozi ya Zabukavu na mbere n'abandi bari mu misozi ya Shende Mitumba ya mitwe 260 ninga ya Wazalendo bivuze ko nabo baramutse biyunze kuri M23 urugamba muri Kongo rwaba rurangiye mu minsi mike so rero icyo nshaka kukubwira yahafata ariko nimbara kuhafata Wazalendo bamanika amaboko biripotinge baje under control ya M23 hanyuma ubuzima bukomeze iko niko biri gukekwa ariko reka dutegereze kuko muri iyo nama hari imboni yangira aho ngaho hafi iri buhite ngeza amakuru nijoro muri iri joro nka saa 9 amakuru ambwira uburyo bihagaze neza ambwira amakuru yose mu myanzuro bafashe kuko Wazalendo icyo bari gushaka gukora noneho nyuma yo gusubiranamo n'abarundi gusubiranamo na FARDC abarundi bakaba bagiye bashobora kuba bagiye kwiripotinga kuri M23 gafata umujyi wa Uvira itarwanye bityo Wazalendo bakiyunga kuri M23 tukeneye gukura by'umwihariko n'abasirikari b'abarundi bavuye mu mirwano yo kubutaka bwa Kongo ntari ibintu ubundi bagataha nkuko za Sadeke zatashe nkuko n'ubundi imitwe imwe harimo n'abacyankiro ndetse n'abacyankiro batashe ndetse no kuba Wazalendo yakwiyunga kuri M23 ntacyo bitwaye kuko n'amadubu twirwaneho nabo ni gucyo bihagaze ariko bwana ngo ndashaka kugira ngo winjire muri no rugamba rwo muri Uvira by'umwihariko ko hari kuvugwa ko habereyemo ari vire morte kandi haguyemo Wazalendo bagera kuri 7 ndetse n'abasirikari ba FARDC umura abaturage bapfuriye muri imirwano ntabwo wari wamenyekana ubundi hano muri Uvira bihagaze bite ko bari kuvuga ko ivumbi ryatumutse
i Burundi nako hariya mu gace ka Uvira, mu mujyi wa Uvira, ndakubwiza ukuri ni ville morte nyine, ubwo wumva ville morte, nta buzima, ibintu byakomeye, amasasa arimo araraswa. Ahubwo ikibazo abaturage batangiye kwita FARDC ngo nibo wazale, ngo nibo ngo kuko bari gutangazwa n'uburyo FARDC iri gushyigikira umwanzi wabo ari we Munyamurenge. Ati rero ikigaragara nibo baje kudufasha kurwanya abanyamurenge, none nibo bari gutabara umunyamurenge. Bishatse kugaragara yuko aba wazalendo aribo bafatwa nkaho aribo bapatriote, kuko bo banze yuko bakwakira umuyobozi w'umunyamurenge mu butaka bwabo. So rero urumva ngoga ikintu hano ndi kuhabona mu by'ukuri birashoboka ko n'ubundi ubwumvikane bwari buri hagati ya M23 ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bwaba bugiye guhera mu Burundi bushobora kuva mu mirwano, ubundi hakamanza hasenwa wazalendo cyangwa ubundi hagakurikizwa FARDC. Ubundi ubibona ute nimba koko M23 iri mu migano na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo? Kugeza kuri uyu munsi ntabwo twari twamenye ibyavuye muri resulta, ariko biri kunurwanurwa ko mu by'ukuri harimo no kurarura imitwe, hari n'ibangamiye abanyamurenge, harimo izo za mayimayi ndetse harimo n'izo za FDLR. Ubundi bihereye kuba wenda barimbura wazalendo igaragara, ubundi noneho hakazakurikiraho wiga FDLR mu mizi, ko nabyo bishoboka bwana ngo icyo nicyo gishoboka cyane. Wazalendo bagiye kujya ku kosi, bagiye kwiripotinga muri M23, hanyuma M23 ibanze banyuzemo mu cyuhagiro, ibanyuze ku kosi, hanyuma nibamara gukamirika baze binjizwe mu zindi ngabo za M23 twirwaneho, bakomeza urugamba nk'uko bisanzwe, kuko na mbere no mu rugamba rwo mu 1996 niyo shusho yabaye. FARDC bagiye riripotinga n'abandi bakomezanya urugamba, igihugu kirafatwa. So rero icyo nshaka kuvuga nuko abarundi ingabo z'abarundi zari muri Uvira, zo zapurinze zasubiye mu Gatumba bitwaje ngo bagiye ku kosi, niko bari gutanga amakuru, ariko ingabo z'abarundi ziri mu misozi nizo rero dutege. Nabwo urumva ko M23 nitabemerera ntaho bari bubone inzira bari bunyuremo basubira ku mupaka w'i Burundi. Biri kuvugwa ko bwana ngoga ubwo perezida Felix Antoine Tshisekedi yavuganaga na Neva perezida w'Urundi mu bijyanye n'igitero koranabuhanga ndetse n'ibitero bari bagabweho hano ndetse no kubikoresho FARDC yari ikomeje kugenda irunda hano ku kibuga cya Melchior Ndadaye, bikarangira perezida w'Urundi abuze igisobanuro ahanini bitewe nuko kugeza kuri izo saha bagabye igitero hano kuri Melchior Ndadaye ntabwo bari bamenyekana. Noneho burakeye tubonye intumwa za leta y'u Burundi ziri kuganira na M23. Ubundi umwuka hagati ya perezida Felix Antoine Tshisekedi ndetse na mwanya barafatanyije imirwano hano ku butaka bwa Kongo, by'umwihariko umurundi, bihagaze bite hagati y'abo bagabo bombi? Bono bari kureba nayingwe ibyo uri kuvuga, uri kumbaza ikindi kigana ku gisubizo bwana munyamakuru. Icyo nakumenyesha yuko ubwumvikane hagati ya Tshisekedi na Ndayishimiye buri kugenda buyoyoka, ariko ntabwo bwari bwazima, kuko ubwo uko biri kose Ndayishimiye yabonye ko ari ngombwa kujya kuganira na M23. Ntabwo twari twamenye ibyo bari buganire neza, ariko reka dutegereze nyuma y'ibiganiro byasize twabonye